ariko ikintu cyatumye nshobora kuba naca agahigo nk'uko wabivuze kwari gukusanya amafaranga cyangwa se inkunga yo kuba twakubaka stade ya mpuzamahanga ya cricket. Rero byatumye nshobora kubona niyemeza gukora ikintu kidasanzwe ku isi kugira ngo nta mukunzi mfite uwo nakumva mbonye nkishimira. Ni umusore ntasumba kamwe, wenda tureshya cyangwa se nsumbaho gatoya. Ni Simbi TV nk'ibisanzwe, uyu muri kubona imbere yanyu akaba ari Uwamahoro Katia. Mwamenye cyane mu bintu byinshi, cyane cyane muri cricket. Cricket yagiye aca uduhigo twinshi kugeza ku rwego rw'isi, ari umwe mu bantu bagiye bakorera ibintu bikomeye cyane igihugu cy'u Rwanda, cyane cyane mu mikino ya cricket. Nk'uko mubimenyere rero, ibiganiro by'imikino aho muherereye hose ku isi muba mugomba kubigezwaho kandi ku gihe, kandi ku bantu bose mukeneye. Twagiye duca mu madisipline agiye atandukanye, uyu munsi twavuze ngo reka tugere no muri cricket. Bimeze bite? Mwiriwe neza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Aha, ndakeka tugusanze ari mu kazi? Yego, aha ni mu kazi, naho nkorera mu minsi yanjye isanzwe. Wadusangiza ku buzima bwawe muri make, ubundi Uwamahoro Katia ni muntu ki? Nk'uko bivuze, nitwa Uwamahoro Katia. Ndi umukinnyi wa cricket, ariko nyuma ya cricket nkora n'akandi kazi gasanzwe. Nkora muri company yitwa Unimoney ikora money transfer. Usibye ibyo ngibyo, mba nanakina ku ikipe y'igihugu ya cricket muri rusange. Katia, watangiye ryari gukina umukino wa cricket? Cricket nayitangiye gukina mu 2007. Ku ikipe y'igihugu nayigiyeho mu 2008, nibwo nasohotse nk'umukinnyi uri ku ikipe y'igihugu bwa mbere. Ni igiki cyatumye nk'umukobwa cyangwa umwari n'umutegarugori wiyumvamo ko wajya gukina umukino wa cricket? Navuga ngo muri runo Rwanda bigoye, cyangwa no ku bahungu cyangwa ku bagabo bigoye kuyumvamo? Umukino wa cricket kuno nawutangiye, ntabwo navuga ko nawutangiye nkukunze. Nawutangiye mbona ari umukino ntazi, ngira amatsiko yo kumenya uwo mukino bawukina bate, cyane ko ari umukino utari umenyerewe mu Rwanda. Rero mbona abandi bantu barimo kuwukina, ari hano nigaga i Gikondo, mbona bari kuwukina mu kibuga cya football byo muri quartier bisanzwe. Icyo gihe nta n'ibikoresho byinshi babaga bafite, ibyo dukinisha yitwa bati, ni inkoni bakubitisha agapira, ndetse na pads ni ibi guproteja ku maguru kugira ngo agapira katakubabaza ko kaba gakomeye. Rero mbona barimo gukina muri icyo kibuga, ngira amatsiko yo kuba najya kureba uwo mukino bari gukina ni bwoko ki. Nari ndimo kuva ku ishuri, nigaga mu mashuri yo kuri Sta Gikondo. Ndi gutaha rero nibwo nabashije kuba nahaca nkareba uko bakina. Ndabigerageza mbona ni umukino ushobora kuba ari mwiza, kandi koko naje gusanga ari mwiza. Kubigerageza rero uwitwa Eric Dusingizimana, we yatangiye gukina mbere yanjye, yari yaratangiranye nawo, niwe wari urimo kuba yasobanurira abantu iby'uwo mukino. Ubwo rero nanjye yarunsobanuriye, mbasha kuba nagerageza kuwukinaho. Arangije arambwira ati ushobora kuzaza ukifatanya n'abandi mu myitozo muri Eto, aha ni muri IPRC Kicukiro. Ushobora kuzaza ukitozanya n'abandi kuko ndabona ushobora kubishobora. Icyo gihe rero nta bantu benshi bari bataramenya uwo mukino, nta bantu benshi bawukinaga. Ubwo hari mu 2007, muri Grand Vacances rero nibwo nabashije kuba najya kuri icyo kibuga nkitozanya n'abandi, mbasha kuba natangira gukina gutyo. Kugeza kuri ubu ngubu, ubona ari irihe tandukaniro riri hagati ya cricket n'indi mikino? Itandukaniro riri hagati ya cricket n'indi mikino rirahari kandi rinini. Navuga ko ntabwo ari umukino wagereranya wenda na football cyangwa se za basket, kuko ni umukino navuga ko usaba imbaraga, bitavuze ngo usaba imbaraga cyane,
saba kuba ukoresha mu mutwe cyane kuko cricket ikoresha mu mutwe cyane ikindi itandukaniro ririmo ni umukino buri wese yakina yaba umuntu ukuze yaba umwana yaba umuntu w'umusore bisanzwe ntago ushobora kuvuga ngo urashaje ntago wakina cricket ushahara uburyo wayikinamo kandi bigakunda cyane ko wenda cricket nanone ikindi navuga itandukaniyeho n'indi mikino ni umukino uhuza abantu cyane ku buryo navuga ko biri ku rwego rwo hejuru ukindi urebye n'ukuntu ikinwa ikoreshwa amaboko n'amaguru ntago ari ukuvuga ngo amaguru barakubita ariko urumva urirukanka urakubita ukubara ikindi umukino wa cricket cya mbere utandukaniyeho n'indi mikino habamo kubara cyane habamo kubara kwinshi kumenya ngo agapira karidunda aha ndagakubita gutya ni umukino utandukanye n'iyindi ugitangira gukina uwo mukino ntago wagiye ucibwa intege n'abantu bagiye batandukanye kuri wowe nyitangira gukina umukino wa cricket ntago byatangiye n'ubundi okay bambwira ati uriya mukino ntago uzawushobora cyane ko abantu benshi batinya kari agapira kawo agapira dukinisha kaba gakomeye so abantu benshi baragatinya bancaga intege rero bavuga ati urashaka kuziyangiza ukiri mutoya cyangwa se ese uzawushobora ukinwa n'abagabo gusa izo mbogamizi ntago zijya zibura ariko kuri njye bitewe n'uko nari namaze kuwukunda kandi n'ubusanzwe narakundaga siporo numva ko ntagomba kugendera ku byo bambwira ahubwo ngomba kuguma ku ntumbero yanjye mu muryango wawe cyangwa muri sosiyete bisanzwe babonye ugiye gukina umukino wa cricket ntibagiye bagufata nyine bamwe na bamwe bakajya bavuga ngo uteye nk'abahungu abandi bakajya bavuga ati ntuzabona umugabo ntago byigeze bibaho mu muryango ntago bigeze bambuza kuba nakina cricket cyangwa se ngo bambwire by'uko naba nk'abahungu cyane ko n'ubundi bari bazi ko nsanzwe nkunda siporo ikindi kubera ko nkimara kuwukina nta kintu byigeze bimbangamiraho yaba mu buzima busanzwe wenda tuvuge mu myigire cyangwa se mu gutera kuba nahindura karakteri nyine nkaba nk'umuhungu nta kintu byigeze bimpinduraho yari siporo nk'uko nakora indi siporo iyo ari yo yose ntago bigeze bambwira ibintu byo kuba nawureka cyangwa ahubwo baranshyigikiye mu gihe umaze ukina umukino wa cricket ni iki kintu wakuyemo gifatika haba mu bijyanye no kwiyubaka ku bijyanye n'amafaranga cyangwa mu bundi buryo mu bintu bidafatika wenda ku bijyanye no kwiyubaka nkitangira ntago nabonaga yuko nshobora guhita mbona inyungu nini ariko uko nagendaga nyikina niko nagendaga mbonamo ibyiza cyane ko kuba narisengera amahirwe yo kuba najya ku ikipe y'igihugu ni ibintu bitapfa kubonwa na buri umwe wese ni ikintu cya mbere navuga niyo nyungu ya mbere naba narabonye ikindi mu buzima busanzwe icyo cricket yangejejeho aka kazi mfite ni ukubera cricket bitewe n'ibyo naba narakoze kuba ngira ngo hari agahigo naciye ni cricket nakinnye cricket bituma mbona akazi no kuba waruriye indege bwa mbere no kuba naruriye indege bwa mbere nabyo biri mu byatumye ni ukubera cricket by the way igihugu cya mbere waba wagiyemo ugiye gukina urakibuka ni na ryari mu wuhe mwaka waba waruriyemo indege ubyumvira wari ufite hari ukurira indege hari no kujya gukina ari mu gihugu cya mbere nagiye gukinamo yari Kenya ariko ntabwo twagiye n'indege icyo gihe nta bushobozi bwari butaraba neza byari mu 2008 ariko igihugu cya mbere naba nagiyemo n'indege ni muri Nigeria numvise gute numvise ari byiza cyane kuko
nyine hari bimwe bigutonda ku bintu butamenyereye ariko byari byiza cyane kamwe nk'ibintu ububonye bwa mbere cyangwa se ugiye mu ndege bwa mbere ikintu cyagutonze uri indege bwa mbere niki ntago navuga ko cyantonze cyane ariko ukuntu indege igiye guhaguruka isa nk'iyika like umutima ukumva uhise umanuka byambayeho rero umutima numvise umanutse ukuntu ariko nyine imaze gufata ikirere nta kibazo amera neza cyangwa se iyo igiye nko kugwa nabwo uhita wumva yicetse ukumva umutima ugiye nko kuvamo ariko ntabwo byaranze cyane kuko tujya kujyamo bari batugiriye inama batubwiye ati biba bimeze gutya na gutya abantu batarajya mu ndege bwa mbere bigenda gutya na gutya ntimugire ubwoba so twagiyemo rero tubyiteze ko bigomba kubaho ntabwo byaranze cyane dusangize urugendo rwawe uko byatangiye n'uko byaje kurangira kugeza naho uciye agahigo ku rwego rw'isi ukajya mu gitabo cy'abakoze amateka kizwi nka Guinness Record kugeza naho uhesha igihugu ishema ukagihesha n'ibikorwa remezo nk'uko natangiye mbivuga ukuntu natangiye gukina umukino wa cricket ntumva yuko naba nzagera aho ngaho ariko ikintu cyatumye nshobora kuba naca agahigo nk'uko wabivuze kwari gukusanya amafaranga cyangwa se inkunga yo kuba twakubaka stade ya mpuzamahanga ya cricket rero byatumye nshobora kuba niyemeza gukora ikintu kidasanzwe ku isi kugira ngo tubashe kubigeza ku bantu b'abanyarwanda cyangwa se n'abatuye hanze y'u Rwanda kugira ngo badutere iyo nkunga babone ko dufite n'ubushake bwo kuba twagira ku cyo dushaka kugeraho rero icyatumye nshagahigo ahanini ko ari ukugira ngo dushake inkunga yo kubaka iya stade mpuzamahanga stade yarubatswe ariko ndizera ko nawe ku kijyanye n'umufuka hari kiyongere ku kijyanye n'umufuka navuga ko yego byariyongereye ntabwo ari nka mbere ntaraca agahigo kuko n'aka kazi nabonye ni ukubera nkimara guca agahigo bahise babasha kuba bampa akazi bitewe n'ibyo nakoze hanyuma no kuba nkina ntago uko twari turi imbere ariko ubu ngubu turi tubasha kubona wenda ni allowance ni nk'ishimwe ko ni umukino ubona utari wakomera cyane muri cricket mu Rwanda ariko ubona ko dufite ahantu turimo kugera bitewe n'uburyo naho twahereye naho tugeze ubu ngubu ni ibintu byo kwishimira hari abadasobanukiwe neza ako gahigo waba waraciye kwari ugukora iki bigeze naho bubatse stade mpuzamahanga yakira imikino yo ku rwego mpuzamahanga iherereye hari igahanga ya cricket agahigo naciye kwari ugukina batinga kubatinga ni ugukubita udupira kari agapira dukina mbikora amasaha 26 ntaruhuka ni ukuvuga ngo niko navuga ko niko gahigo naciye kumara amasaha menshi nkina nkubita udupira twa cricket ntaruhutse bikimara kuba bakakubwira ko igikorwa wiyemeje gikunze ku bwawe wabyakiriye gute byari ibihe bitoroshye kuri njyewe kandi nanone byari ibihe by'ibyishimo cyane cyane ko nari maze igihe mbyitoreza ariko nkimara gutsinda nk'iminota ya nyuma nk'ibiri ya nyuma rwose nakinnye amarira ari kumanuka y'ibyishimo nakinnye numva mfite emosiyo nyinshi z'uko mbashije kuba nagera ku cyo nari niyemeje ni ibintu bitoroshye kuba wamara amasaha 26 ukina uhagaze utaruhuka kuba rero nari nabishoje ni ibintu byanshimishije cyane kandi numva ko ari n'ishema mpesheje igihugu kandi yuko ibizaza ari byo byiza kurushaho umukobwa nkawe wiyumva ute yumva uyubona ufatwa nka nimero ya mbere mu Rwanda mu bakobwa bakina cricket biranshimisha kumva ko
bamfata nk'umukobwa wa mbere. Ikindi bintera imbaraga zo gukora cyane kugira ngo n'inspiring abandi bakobwa baba bitinya mu kuba bakina umukino wa cricket cyangwa se bakora siporo, kumva ko nabo baba bashoboye gukora ikintu runaka biyemeje kandi bakakigeraho. Rero bintera imbaraga zo gukora cyane kugira ngo n'abandi bandebereho. Mu buzima busanzwe usibye umukino wa cricket hari indi mikino ujya ukurikirana? Ntago navuga ngo ndayikurikirana cyane, ariko abo nkunda cyangwa imikino nkunda. Okay, imikino nkunda harimo basket, nubwo rwose ntajya mbasha kuyikurikirana cyane, wenda na football ariko ni gakeya. Ntago navuga ngo ni imikino nkurikirana cyane. Muri football ukunda iyi ekipe hano mu Rwanda? Nda APR. Mu Rwanda nkunda ikipe ya APR. Nta mukinnyi waba ufata uburyo ubona afashe nka baro cyangwa wumva ukumva arakunyuze? Bitewe n'uko ntajya nkurikirana cyane nko kureba amamace, ntago navuga ngo ni uyu nguyu. Usibye ko wenda harimo bamwe tuziranye nka ba Mangwende, cyane ko nyine we ni inshuti, ni nko mu muryango wacu, cyane ko madamu we twakinanaga. Rero navuga ko abakinnyi bamwe na bamwe ndabazi, turaziranye, n'inshuti zanjye, ariko ntago navuga ngo uyu nguyu ndamufana gutya, kubera ko ntago mbasha gukurikirana cyane ngo mbone ukuntu bakina cyangwa uburyo batsinda. Mu bijyanye se n'ibintu bya showbiz, ibyo ujya ubikurikirana, imyidagaduro? Ndabikurikirana ariko ntago ari cyane, kuko akenshi iyo ntari mu kazi mba ndi mu mikino n'ubundi, ntago mbikurikirana cyane. Ni uwuhe muhanzi wumva indirimbo ze mu Rwanda bikagufasha ko waruka? Ko ari benshi, abanzi ni benshi nkunda cyane. Ubungubu hari uwo mparaye indirimbo ye Amaron, ariko ni abo nkunda ni benshi, harimo ba Ivan Bravan, ba nyine Amaron nkuko nabivuze, ni benshi ni benshi, ntago navuga ngo ni umwe ngo nkurikirana. Kugeza kuri ubu ngubu wa Mahoro Katia, ni iyihe ndirimbo ye y'ibihe byose kugeza kuri ubu ngubu? Indirimbo y'ibihe byose y'ikinyarwanda sinzi, ntago navuga ngo ni iyi ngiyi, kuko izo nkunda ni nyinshi, gusa harimo nyine harimo iriya ndirimbo nshyashya ya Maron, harya yitwa gutera oya, ni byakubaho ngo nawe byakubaho, ndayiharaye muri iyi minsi. Ukomoje kuri iyo ndirimbo ngo nawe byakubaho y'uwo muhanzi nyine Maron, ese waba warigeze kuba wakunda umuhungu ariko ntubimubwira cyangwa ukabimubwira? Yego, byambayeho, naramukunze sinabimubwira. Urabimubwira? Oya, ntago nabimubwiye. Ni igiki cyatumye utabimubwira? Ntago nabimubwiye, sinzi niba nabyita ko ari isoni cyangwa se ari uko tutahuye ngo mbimubwire, ariko ntago nigeze mbimubwira. Yego. Kugeza kuri ubu ngubu se Katia afite umukunzi? Yego, arahari. Ubundi Katia, aho ugeze ubu ngubu, umaje gukundana n'abasore bangahe? Abo maze gukundana nabo ni batatu, ubwo mpereye atari narangije secondaire, kuva muri secondaire ni batatu. Batatu gutyo. Imbaraga zawe zituma utsinda mu mukino wawe uzikurahe? Imbaraga zanjye zituma ntsinda umukino cyangwa se mu gukina ni ugukunda umukino no kuba nkora imyitozo bihagije, no kuba nagira abatoza banyitaho.
mu buzima busanzwe Katia yatari mu kibuga ndetse no mu kazi akunze kuba ahugiye mu biki iyo ntari mu kazi cyangwa se ntari mu kibuga akenshi mba ndi mu rugo cyangwa se nkasura inshuti ariko nanone nkunda kujya nko koga kuruhuka bisanzwe nyine nko muri piscine ubundi nkitahira nta kibazo cyangwa se nkajya kureba movie ubundi Kati akunda umusoro umeze ute na nibagiye kukikubaza umusore nkunda uko ameze okay kamvuge ko nta mukunzi mfite uwo na kumva mbonye nkishimira n'umusore ntasumba kamwe wenda tureshya cyangwa se nsumba ho gatoya utari munini cyane ariko nanone utari mutoya umusore witonda kwitonda mvuga ni uzi kubana n'abandi uzi gukora utari umunebwe ne uri smart ni byinshi ukunda kurya iki urya bya kinyarwanda nkunda kurya ibihaza n'ibishyimbo umuryo bindi bisanzwe muri rusange nkunda kurya umuceri ifiriti inyama yego nibyo ngibyo uheruka kurya ibihaza ryari mperuka kurya ibihaza mu minsi itatu ishize mu minsi itatu ishize narakiriye ese Katia ni cyo kintu kijya kikumara amafaranga cyane mu buzima bwa buri munsi ujya spendinga amafaranga menshi ni inkweto inkweto yaguhenze wayiguze amafaranga angahe icyo kibazo bambajije aya ndumva icyo ngicyo ntagisubiza ariko inkweto nicyo kintu nkunda kugura cyane nshobora kubona inkweto nkumva ndayikunze mfite amafaranga ndayishyura rwose ntago nita ngo nyine wenda kubageninga bibaho cyane nk'abakobwa kuko urumva ntago bakubwira ngo 50,000 ngo uhite wishyura ariko uraciririkanya wabona ndariza risike ntago nakubeshya pe ntago nacyo nibanga iyo utekereje se cyangwa ugakora imibare ubona nko ku kwezi nk'amafaranga usohora arangaye ku bijyanye n'imyambarire cyangwa se ibintu byose ubwo byansaba kujya mu mibare nkakora imibare ariko ngereranyije ntabwo bijya munsi y'100,000 dusoza ni nk'izihe nama wagira abantu bifuza gukina umukino wa kiriketi n'abatawuzi bakawumenya ni niwe muntu ufata nk'icyitegererezo muri uno mukino umuntu ufata nk'icyitegererezo muri uyu mukino wa kiriketi hari okay ntabwo ari umunyarwanda ni umwongereza akazi ni kapiteni w'igihugu cy'ubwongereza yitwa Heather Knight uburyo akina n'imyitwarire ye mu kibuga bisanzwe hanyuma niwe mfata nk'icyitegererezo hanyuma warumbajije nk'inama nagira abandi bantu bashobora kuba badakina umukino wa cricket cyangwa se bifuza kuba bawukina nabagira inama yo kuba bawugana ni umukino mwiza udahita ubona ako kanya kuko bisaba kuwiga ukawumenya ariko iyo umaze kuwumenya ubona ibyiza byawo yaba ni mwiza mu buzima busanzwe ndetse ni na mwiza mu kukina uri mu kibuga ni umukino mwiza uri fan cyane murakoze cyane yego namwe murakoze